Reka twongere tubasuze nshuti bavandimwe mwese mudema kuba natwe mu ruhererekane rw'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho hamoro y'Imana akomeza abane namwe muri gahunda murimo zitandukanye turi ku mugoroba wo kuri iki cyumweru ni ku itariki ya 14 Mata 2024 aho tuyogaruka ku makuru akomeye y'ibiri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo M23 ikomeje kwerekeza igoma biro bikaba bikomeje kugenda bigaragazwa n'amagambo akomeye ari gutangazwa nabo ku ruhande rwa M23 ni mu gihe kandi kuri ubu imirwano ikomeye kuri uyu mugoroba tuvugana ikomeje gusatira ibice by'ingenzi byegereye umujyi wa Sake ni mu gihe kandi kuri ubu kuri iki cyumweru hongiye kubura imirwano mu buryo budasanzwe bitandukanye n'ibyari bimaze iminsi biri kuba kuko hari amazi iminsi igera kuri itatu hari agahenge ni mu gihe igoma mu murwa mukuru w'intara y'amajyaruguru hongiye gutoragurwa undi murambo w'umugabo ibireka bari byo M23 ikomeje gushingira ivuga ko hakenewe ubutabazi bwihuse mu mushyi wa Goma ku murongo wa telefone turi kumwe n'imboni yacu bwanu Mari Shukurani uherereye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu mushyi wa Goma aho agiye guhera majengo akatuzamura akatujyana ku misozi ya Ndumba ndetse na Muremure akatubwira ibiri kuhabera kuri uyu mugoroba bwanu Mari Shukurani wiriwe neza Mwiriwe. Je, turi ku mugoroba ho kuri iki cyumweru ku itariki ya 14 Mata 2024 Kigali mu Rwanda tugeze ku isaha ya 2 z'umugoroba. Turagira ngo dusangize amakuru agezweho by'umwihariko ku mirongo y'imbere y'urugamba byifashe gute kuri umusozi wa Ndumba ndetse na Muremure bwanu Mari Shukurani. Mu by'ukuri icyo nakubwira ni uko aho ngaho akomeje rwose kuvuga amasasu ariko rwego rwo hejuru sinaho gusa kuko navuga ko nko muri grupo ya Kamuronza no mu bindi bice bitandukanye bya teritwari ya Masisi cyane cyane mu misozi ikikije Sake n'ubundi hakomeje kumvikana amasasu mu masaha ya mu gitondo byasaga naho bidakomeye ariko muri aya masaha y'umugoroba byaje gufata intera ku rwego rwo hejuru ibintu ntabwo byoroshye nicyo kintu nakubwira yego ibintu ntabwo byoroshye kare tuvugana ku masaha y'umugoroba wari wambwiye uti ahitwa Vunano Kimoka ahazwi nko kwa Madimba umuriro uri kwaka kugeza ubwo tuvugana update zari ni izihe ese abari uruhande rwabashe gusubira inyuma uruhande rwabashije gusubira inyuma icyo nakubwira navuga yuko mu by'ukuri tutari kwemeza ngo nibande batumiye inyuma kubera yuko amakuru ari kutugeraho yewe anapi yanatangiye gukwirakwizwa na bamwe mu basirikare bakomeye hamwe n'abo muri Sadeke aravuga yuko n'ubundi mirwano igikomeje ariko nanone bakaba bafite ubwoba bw'uko umujyi wa Sake noneho bigasubirwaho ugomba kujya mu maboko y'umutwe wa M23 ibyo ngibyo kandi bikaba binahereza uburenganzira nk'uko nabikubwiraga bwo gukomeza gushakisha inzira yo kwerekeza mu mujyi wa Goma mu buryo bworoshye kuko muri ibyo bice byose yaba umuhanda werekeza na Kicanga aho ngaho hose uyu munsi uri bufunze bitewe n'imirwano yari imeze nabi cyane muri gurupama ya Kamuroza nk'uko nari mbikubwiye mu bice bitandukanye bya Ndimba aho ngaho za Vunano Kimoka hose byari bimeze nabi agise ya Vunano Kimoka byari bimeze nabi yego kugeza ubu ngubu amakuru maze kwakira nkuye kuri Bwana Karemba Aimable kuri uyu mugoroba arambwira uti kandi M23 yabashije kugaba ibitero ku birindiro bya Wazarendo birere kuri Axe ya Vunano Marehe aha ngaho byagenze gutaha M23 yagabye ibitero Bwana Mari Shukurani aho naho ni agace kari karimo abarwanyi bo mu mutwe wa Wazarendo ariko bari bari mu mafuti yo ku rwego rwo hejuru kubera yuko uyu munsi bari batangiye kwirara mu matungo y'abaturage bakagenda bakuramo rimwe rimwe barijyana bitewe n'uko bari bamaze iminsi barahagize ibirindiro niko navuga mu gihe umutwaye M23 utarurimo ukora imirwano mu gihe kigezemo mu minsi nk'itatu ine gutyo yarigiye gushira nta mirwano ikomeye ihaba rero bagiyeyo mu rwego rwo guca intege ndetse no kwirukana abo Bazarendo bari barigize akari akajyayo muri ibyo bice yego baba motari kare wari wambwiye berekezaga Kicanga si urugendo rwabo rwaje kongera gukomeza cyangwa n'ubundi baracyari inzira kuko wambwiraga kare ngo hari abamotari benshi babuze uko batwara abagenzi bari bafite berekeje mu bice bya Kicanga byo byarangiye gute kugeza ubu ngo
ngo mu masaha nakubwira nk'amasaha y'isake nubwo haje kuboneka agahenge gatoya ko kugira ngo abo ngabo bose bari babuze amayira batambuke, ariko n'ubundi bisa naho umuhanda wongeye gufunga, umuhanda werekeza Gicanga n'ubundi wongeye gufungwa n'imirwano ndetse n'abaturage bakaba badafite mu by'ukuri ubwisanzure buhagije bwo kugaruka muri ibi bice nyine byegereye n'imirwano cyane. Rero haje kuboneka agahenge gatoya, ariko n'ubundi na magingo aya ngaya amakuru mfite ni uko bigaragara yuko imirwano atari igihe cyo kurangira, ahubwo bikomeye cyane ntawushobora gutambuka uko yiboneye. Yego, Bwana Mari Cukora, ninyemerera dusubire inyuma gato, dusubire ku mu midugudu cyangwa se muri village ya Shasha. Iyi ni village iherereye muri groupement ya Mfunyi Shanga mu territoire ya Masisi. Kare wari wambwiye ko FARDC yaharashe ibibombe mu buryo budasanzwe ku birindiro by'umutwe M23, ndetse ibi akaba ari ibirindiro byari bishinze ku musozi wa Ndumba ndetse na Muremure. Ese ubundi kugeza ubu ngubu uyu mugoroba birangiye, wenda kugeza ubu ngo M23 ibashije kuba yasa n'icecekesha intwaro baraswagaho, cyangwa wenda habara kandi gace batakaje cyangwa bigaruriye? Update ziri kuri utu dusozi nizo ngira ngo utugezeho ku bijyanye na finali yo kuri uyu mugoro, kuko wari umaze kumbwira ko kuri uyu mugoro bisa naho bikomeje kugenda bisa naho bizatuza mu bice bya Shasha. Makuru ari guturukayo umuvandimwe wari uriyo mu masaha ya mukanya ku isaha y'isaha 11 n'igice nibwo yambwiraga yuko bisa naho ibintu byabo byatuje, FARDC imaze gusubizwa inyuma n'umutwe wa M23. Ariko nanone hakaba hari amakuru navuga yuko ari abasirikare ba FARDC bahafatiwe, ariko abo basirikare ngo bakaba ari abasirikare bari mu muri cya gice cy'abamaneko, bakaba rero ngo banafashwe n'umutwe wa M23. Ubwo urumva bisa naho imirwano yaho yahagaze, ariko ibyo FARDC yahombeyemo harimo n'abasirikare bamwe bayo bafashwe n'umutwe wa M23. Yego, wabamenye uko bafashwe? Bwana Umari Shukurani, abo uvuga ko ari bamaneko? Ntabwo ndabimenya neza, ariko biravugwa yuko nyine bafatiwe mu bice umutwe wa M23 wari ugezemo, noneho bakabinjirana mu buryo mu by'ukuri bo batari bafite n'imbunda, bambaye gisivire, ariko baza kubasaka ngo bagasanga bafite ibyangombwa by'igisirikare cya Leta ya Kongo FARDC. Yego, iyi mirwano yabereye ahangaha muri iyi territoire ya Masisi yabaye n'ubundi mu gihe kuwa gatanu w'icyumweru gishize, M23 yari yarwaniye na FARDC ndetse na Wazalendo kuri uyu musozi wa Ndumba, ndetse icyo gihe byanarangiye M23 yigaruriye agace kitwa Kasingamutwe. Kugeza ubu ngubu mu by'ukuri kuba FARDC igerageza kongera kugaruka muri ibi bice, ese utu duce twaba dusobanuye iki ku rugamba kuwa bari kutugenzura ku buryo bikomeje kugaragara ko FARDC itari kwemera ko M23 yagumya kutugenzura nk'uko yagiye yerekana utundi duce M23 igakomeza kuba ari tugenzura ijana ku ijana? Urumva ibi ni ibice n'ubundi bigenda bitanga amayira yo gukomeza kwigarurira ibice binini byo muri teritwari ya Masisi, ahenshi hagiye hari sitarategike ku buryo bukomeye, ndetse navuga yuko ari n'ahantu hagiye hari abaturage ku buryo uwaba wakontorora wese yaba afite imbaraga z'abaturage. Niyo mpamvu bakomeje nyine kubera imirwano navuga idashira cyangwa se itarangira. Yego, birumvikana. Bwana Omar Shukurani, ntabwo twarenze ingohe ibijyanye n'iyi mirwano, kugeza ubungubu biri gutangazwa ko M23 ifite ubugenzuzi bwuzuye ku hitwa Bweramana ndetse n'ahitwa Kitova, ndetse wanambwiye uti kuri ubungubu rimwe na rimwe M23 iri kuba ku mugoroba igenzura uduce twa Shasha, aho kugeza ubungubu M23 ikomeje kuba yacungira umutekano abaturage muri ibi bice. Mbere ko tugigoma, ndagira ngo ubanze uduhe ishusho y'uko M23 ibanye n'abaturage mu bice imaze igihe yigaruriye, noneho duhite twerekeza igoma, aho kugeza ubu amarira ndetse n'imiborogo ikomeje gusesekara mu miryango myinshi ituye muri uyu mujyi. Mu by'ukuri umutwe wa M23 mu bice ugenzura, usibye wenda hamwe na hamwe hagenda
habamo ibyo byago byo kugagaha ibitero n'igisirikare cya leta ya Congo FARDC, ariko ubundi mu bice umutwaye mu ventu mugenzura rwose harimo umutuzo, ari nayo mpamvu wumva mu mirwano iri kugenda iba bari kwihutira guhita babloka imihanda yerekeza mu bice bifite umutekano. Nk'ubwo urumva nk'uyu munsi umuhanda werekeza Kicanga bari bawufunze kutabo, n'ubundi abaturage ba Kicanga bakomeze kugira amahoro. Rero mu bice bagenzura rwose barakabye ku rwego rwo hejuru, ndetse n'ubuzima bw'igihugu niko navuga burakomeje mu bice umutwaye muventu mugenzura pari raporo nyine n'aya marira n'agahinda wa mugani n'uko bivuga bikomeje kubera hano muri uyu mujyi wa Goma, aho twese dusigaye tubaho dufite ubwoba. Urumva ni akaga mu by'ukuri. Yego, ni akaga. Nyemerera duhite tujya i Goma, aho navuga ko ubuzima baturage benshi bari kuryama bakabyama badafite icyizere ko baza kuramuka ari bazima. Ndahita nkubita amaso kuri inkuru iri kugarukaho cyane, aho muri uyu mujyi wa Goma hongeye gutoragurwa umurambo w'umugabo wiyongera ku yindi maze iminsi igaragara. Nyemerera nsome bimwe mu byo nagerageje gukusanya kuri iyi nkuru, akaba ari inkuru navuga ko yabaye inshamugongo kuri benshi. Nta kibazo. Yego, ni kuri iki cyumweru ku itariki ya 14 Mata 2024, ni mu mujyi wa Goma uherereye mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, umujyi ufatwa nk'umurwa mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru. Hongeye gutoragurwa undi murambo w'umugabo, ibi rero bikaba byagaragaye ndetse binamenyekana ku isaha ya 5:04. Ni mu gihe kandi uyu munsi nibwo abaturage bongeye kubona undi murambo kuri iporo iherereye i Goma mu burasirazuba bw'iki gihugu. Akaba rero ari abaturage babonye uwo murambo bavuze ko bawusanze ku iporo yitiriwe Bisengimana, nk'uko babyivugiye kandi bavuga ko nta kigaragara icyaba cyamwishe. Ni mu gihe kandi iyi nkuru yanemejwe n'umuyobozi wa sosiyete sivili wo muri ibi bice, aho yavuze ko leta igomba kugira ibyo ikora kugira ngo umutekano ugarutse. Uyu muyobozi yagize ati turahamagarira ubuyobozi bwa leta kureba icyo bakora kugira ngo uwo murambo uvanwe mu mazi, ikindi ni uko leta yakora ibishoboka byose ikagarura amahoro n'umutekano muri Goma. Ibyumweru bitatu birashize i Goma hapfa abantu umunsi ku wundi. Ni mu gihe rero kuri ubu ngubu hakomeje kuba hagaragara ko leta ikomeje gukora ibishoboka byose igata muri yombi bamwe mu bari kubigaragaramo, aho hafashwe abazarenzo bagera kuri 2 ndetse n'umusirikare wa FARDC bagana Omar Shukrani. Mu by'ukuri kugeza ubu ngubu ibi byabaye ndabizi hashize amasaha bibaye, wowe amakuru wamenye nayihe amashya wadusangiza abadukurikiye? Bo amakuru ahari ni uko n'ubundi mu bice bitandukanye hakomeje kubaho ibibazo nk'ibyo ngibyo byo kubona imirambo y'abapfuye batazwi, hatazwi ngo bishwe n'iki. No ku munsi w'ejo hari umurambo nabonye ku mbuga nkoranyambaga, n'ubwo namenye ngo watoraguwe w'umudamu. Mbese ni ibintu ubona yuko mu by'ukuri bikomeje gutera ubwoba, kandi rega sino mu mujyi wa Goma gusa, kubera yuko no mu bice n'ubundi byo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bindi hose ntabwo ari uko hatuje, kuko nk'ubu uyu munsi nibwo hakomeje gucicikana mu by'ukuri amarira n'agahinda y'umuryango wa Joseph Mbemba, umusirikare warindaga perezida Felix Antoine Tshisekedi. Umurambo we wasanzwe wishwe ku wa 4 ejobundi kuri 11. Uyu munsi hari umugabo umwe witwa Augustine Kabaya Kabuya yagiye gusura uwo muryango. Urebye agahinda iyo famiye ifite mu gihe ari famiye yakabaye yishimye, urumva mu by'ukuri ni ibibazo bikomeye cyane biri mu gihugu hafi ya hose. Kugeza ubu ngubu ingamba zaba ziri gufatwa kugira ngo ubu bugizi bwa nabi buhagarare bwana Omar Shukrani zaba ziri kubahirizwa? Kuko zimwe mu ngamba twe twiboneye n'amaso yacu nuko bavuze ko bataye muri yombi umuzanino ndetse n'umusirikare, izindi ngamba zo ziri kubahirizwa gute? Ndavuga amarondo ndetse no kumenya uko ibingibi bitegurwa.
urebye birimo birakorwa gusanika urwego ubona yuko rukiri hasi ugereranyije n'ibibi bikomeje kubera ku butaka bwa Congo by'umwihariko wenda nko muri uyu mujyi wa Goma. Ikindi kandi nanone ibyago bigikomeje kubaho ni uko muri ubwo burinzi akomeza kwivangamo n'ababazarendo mu buryo butandukanye, ugasanga nabo harimo bamwe bagiye bafata nk'agace cyane cyane kadakunda kugeramo nka guverinoma cyangwa se igisirikare cya FARDC, bigatuma rero n'ubundi ubuzima bukomeza kuba ikibazo cyane muri uyu mujyi. Yego, n'ubundi muri uyu mugoroba imboni yanjye mu mujyi wa Goma, uyu akaba yitwa Sylvestre Kabang nawe yampaye amakuru ambwiye ibibereye n'ubundi muri uyu mujyi wa Goma, ngira ngo uranyemerera nsome ibyo angerageje kumpa ndetse ambwiye nuko kesi igenze. Akaba n'ubundi ari bibiri gukorwa bikekwa ko n'ubundi abazarendo bakomeje guteza impagarara ndetse n'umwuka mubi. Urumva nibyo yisome kuko rega uyu mujyi ni munini cyane rwose, ibyago byo biri kuba umunsi ku munsi. Yego, yagize ati mwiriwe neza, kugeza ubwo mu mucyo wago mu buzima bwahagaze, abakeka ko ari abazarendo basohoye ibikoresho byo muri resitora mu mujyi wa Goma mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Ibi byabaye ahagana ku isaha saa cyenda zo kuri iki cyumweru ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa kane 2024, nibwo resitora iherereye muri karitsiye ya hano ntuye hitwa Bushovu hasahuwe n'abagabo batatu bari bitwaje imbunda. Nkuko ibi ari ibintu twiboneye n'amaso yacu biradutungura, amakuru nabashije kumenya ubwo nagiraga ahangaha havuga ko abantu batatu bambaye igisivili bitwaje imbunda ariko bikeka ko ari abazarendo baje binjira muri resitora imwe iherereye muri karitsiye Bushovu yo mu mucyo wa Goma, barangije bafata ifunguro nk'abari buze kwishyura nkuko bari basanzwe bikorwa muri resitora. Nyuma aba bitwaje imbunda bamaze gufata ifunguro bahita binjira mu bubiko bw'iresitora bafatamo ibikoresho birimo umufuniko, umufuko w'ibigori, umuceri, amavuta yo guteka n'umufuka w'ibishyimbo. Si ibyo byonyine batwaye kuko amakuru nahawe n'abaturage bari bari muri iresitora ubwo byabaga bambwiye ko bafashe n'ameza, telefone hamwe n'intebe nke za plastike ndetse na sheze barazitwara. Icyakurikiyeho bahise barasa amasasu hejuru mu rwego rwo kuba babona inzira. Ibyo rero bikaba bibaye ndetse mu gihe hamaze iminsi hafashwe ingamba zikomeye. Bwana Omari Cukura nicyo ngiye kukubaza. Peter Chirimwami Nkuba, General Majoro, umuyobozi w'intara Kivu y'Amajyaruguru w'agateganyo mu kiswe etat de siège, amaze iminsi avuze cyangwa asabye abazarendo kutaba bakongera kugenda n'intwaro. None uyu munsi nyuma y'amasaha make abigize icyo abivugaho, hongeye kugaragara kesi yuko abasahuye basahuye bafite intwaro. Mu by'ukuri kuki ibi bitubahirizwa? Ese hashyizweho inzego zishinzwe ko zareba niba aya mategeko yashyizweho yubahirizwa? Urumva rega ibi ni ibintu bigoye cyane kuko urebye igihe bimaze byarangije gufata intera cyangwa se amazi navuga ko yarangije kurenga inkombe, kubera ko ugereranyije n'abantu bafite intwaro uburyo bwabo batari manaje bizatera ikibazo gikomeye cyane, kandi ni ibintu bizatwara igihe kirekire kugira ngo bizasubire ku murongo. Ari nayo mpamvu twabivugaga bigitangira ariko ntihiyagire igikorwa. Ibi rero mu by'ukuri ni ubutegetsi bwa Kinshasa bizakomeza kubwirengera. Njyewe nicyo navuga kuko ingano y'abafite intwaro iri hejuru kandi intwaro noneho zitari manajeti. Urumva rero ni ikibazo gikomeye cyane, nta n'ingamba zidasanzwe zari zashyirwaho wenda zo kubikumira cyangwa se kubirungabunga. Urumva rero n'ubundi birakomeza kuba nta kibikura. Yego, nta kibikura. Kugeza ubu ngubu kubirebana n'urujya n'uruza mu mujyi wa Goma, Bwana Omari Cukura ni nk'umuntu uhakorera uhagenda umunsi ku munsi, hari icyo byahungabanyeho cyangwa bisa naho nta cyabaye muri uyu mujyi wa Goma? Umujyi warahungabanye cyane kuko buri muturage icyo ashaka ni ukugira ngo aramuke gusa, nta muntu ugitegereje iterambere. Niko navuga muri uyu mujyi wa Goma ku buryo we navuga ngo isaha n'isaha wenda yatera imbere yakongera umutungo, reka ahubwo abenshi ni ukwishakira imibereho yo kugira ngo baramuke gusa, kuko urebye akavuyo karimo k'intwaro n'imbunda nyinshi,
ukareba byonyine abaturage bahungiye abari basanzwe baba abazaga kuhahira mu by'ukuri ni ikibazo gikomeye cyane. Noneho hatangiye no kuvugwa amakuru ko ngo guverinoma ya Kinshasa igiye kuhashyira ngo ahantu ngo hari mbese nk'uko wavuga yuko umujyi bashaka kuwugira ngo kuwushyira mu bihe bidasanzwe, bivuze yuko hari n'igihe rimwe na rimwe muzumva utitaweho bagategereza gusa ibizaba nyuma yabyo. Urumva rero mu by'ukuri ni ikibazo gikomeye cyane. Yego, kambikore ku mutima bwano Mari Shukrani, ngushimire cyane ku mwanya wigomwe mu buryo butoroshye kwa tugezeho amakuru y'ibiri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mwijwi cyangwa se mu mwanya w'abakurikira Kigali News, ndagushimiye cyane kuri uyu mwanya wafashe. Ukomeze ugire ibihe byiza, tunashimire ababanye natwe muri aya makuru. Murakoze namwe.